Nshuti mukunzi wa televiziyo Rwanda by'umwihariko mukunzi w'ikiganiro Tere Intambwe Muhinzi by'umwihariko wewe umuhinzi ndizeye anashidikanya kumeze neza. Turi mu gihe cy'ihinga turacyari mu gihembwe cya mbere ni cya 2021 ndizeye anashidikanya ko umerewe neza cyane ko n'imvura yabonetse imvura imeze neza abahinzi bameze neza. Kuri uyu munsi tujye kuganira ku bishyimbo. Ibishyimbo hari amoko menshi atandukanye hari mutiki hari shyushya hari korota. Iyo bavuze korota ni amabuye y'agaciro ubwo urumva ko igishyimbo gishobora kuba ibuye ry'agaciro cyangwa ibuye rya zahabu ku muhinzi. Ikiganiro cy'umunsi tujye kuganira ku bishyimbo ariko turaganira ku buhinzi bw'ibishyimbo ariko turebera hamwe ku buryo bwo kubagara ibishyimbo. Tugeze mu gihe cy'ibagara twarateye imvura yarabonetse ibishyimbo bimeze neza bikeneye kwitabwaho. Niyo mpamvu tujye kuganira ku gikorwa cyo kubagara. Kuri uyu munsi turigira hamwe uburyo bwiza bwo kubagara akamaro kabyo n'icyo gafasha ibishyimbo. Ikiganiro ni Tere Intambwe Muhinzi tuguhaye ikaze. Icyo usabwa ni kimwe gusa ni ukutava imbere ya televiziyo yawe. Kubagara nk'umuhinzi bivuze iki kuri wowe? Kuri njye kubagara ni ingirakamaro kuri njye. Bifasha umuryango wanjye bikamfasha no mu buryo bw'igihugu kuko iyo nejeje umusaruro nkajyana mu rugo nasagurira amasoko. Ubwo yasaguriye amasoko ubwo n'undi muntu wese uri mu gihugu icyo gihe aba ari inyungu zacu twembe natwe turyaho namwe muryaho kuko iyo muriyeho niho handi tuzahura tugasanga ufite imbaraga nanjye ufite izindi tukaganira. Niyo mpamvu rero mubona musanze ndi kubagara ibishyimbo mbega buri kimwe cyose ubwo murabibona uburyo tumeze mbega murabona nta kibazo gihari. Nta kibazo gihari kubagara. Iyo ubagara ubigenza ute? Wabwiwe n'iki ko igihe cyo kubagara kigeze kuri wowe? Oke, tubara itariki dutereraho tukabara n'itariki yo kugira gute yo kubagara. Muri ibi bishyimbo ureba bimaze ibyumweru bitatu. Muri ibyo byumweru bitatu noneho mu cyumweru cya kane nibwo dutangira kugira gute kubagara tugiye gushyiraho n'ifumbire. Icyo rero nicyo gikorwa mubona mudusanzemo. Twagiye tubona uri no guca amarebe. Guca amarebe ni iki ku bantu batabizi kudukurikira atazi ibyo ari byo? Guca amarebe biriya kiriya kibabi cya mbere nicyo kibanza kikiva mu butaka. Icya kabiri gikurikiye kiba kirisize. Noneho rero ikituma ariya rero turikuraho aba ari ukugira ngo hariya ahantu ubona ibere rivuyeho hahita kwaturika iki ubundi mushibuka. Noneho ugasanga cyagabye iki amashami. Noneho uko kigenda kigana amashami niko kigenda kibona imbaraga zo kugera gute kujya hejuru. Ukurikije se uko ibishyimbo bihagaze bavuze ko imvura yanabonetse umusaruro witeze cyangwa ni uwabihariye Imana bihagaze gute? Mu bigaragara n'Imana irimo ariko kubera ko yamaze kuzana imvura umugisha urimo kuko uyu musaruro ndawiteze kuko namwe murabireba uburyo bimeze mbega n'igishanga cyose urabona ko nk'ubusitani ubu rero n'ibishoboka ubu ngubu urabona ko bibaye mu mwango uryame urabona ko biri kuri bimwe warambarara ukikubita hari ukagaruka hano ugasanga ni kuri matera. Turabona wateye no ku murongo. Gutera ku murongo byaje bite kubera iki wateye ku murongo? Mbo tugitera gakondo nta musaruro twabonaga ariko aho iterambere riziye ryo gutera gutya ku murongo ureba umusaruro usigaye uboneka mu buryo bushimishije. Ariko mbere tugitera gakondo ntabwo umusaruro twabonaga mu buryo bushimishije nk'ahantu washobora gusarura wenda nk'ibiro nka 50 uburahakura ijana kubera kwa gutera ku musitari. Biteye ku musitari umenya uburyo ushyiraho ifumbire ukamenya uburyo kibagara ari nabwo ubona kugira ngo ukureho rya rebe kikagera gute kikaza kikagandara kikabasha kuzana ibishyimbo byinshi. Ubu ngubu twite umusaruro vuba? Ubu ngubu ni ukuvuga ngo ubu dushigaje nk'ukwezi kumwe n'igice kugira ngo ibi bishyimbo biba bigeze gute bibe biri kuva mu murima. Ubu munsi umuntu ashatse umushogoro yawe ubona hano? Ubwo se hari icyo utareba koko hamuntu we? Waje ufashe hose cyangwa nta buryo? Ntabwo nabashije kuba nawifataho kubera ko gahunda yawe yo kugira ngo nkurye ntabwo ndagutegurira ku buryo natangira kuwurya njyewe. Ariko undi wari wese ubishaka yawufata akajya kurya kuko ntabwo duheza kurya umushogoro.
n'umukunzi wa Tere Ntambwe Muhinzi tukiri kubana muri iki kiganiro ndiza nashitikanya ko amatsiko gakye gakye yagiye kugenda ashira ndetse n'ubumenyi wakomeje kubwunguka twaganire n'umuhinzi ni Samuel ariko se n'umunyamuryango wa cooperative ni cooperative Kowabika tujye kuganira na president wayo aradufasha kudusobanurira neza ubuhinzi bw'ibishyimbo buhagaze bute ese abahinzi bari gufashwa ikimu cyane cyane muri iki gihe cyo kibagara kugira ngo abahinzi batarari bagara president wa cooperative Ndagijimana Emmanuel niwe tujye gukomezanya adusobanura neza ubuhinzi bw'ibishyimbo buhagaze bute bari gufasha gute abahinzi ikiganiro cya cyaritere Ntambwe Muhinzi dukomeze tubane Muraho neza. Umeze mu. Turashima Imana. Yego nahoze nganire n'umuhinzi mubwirana umushogoro turabubona. Ati we ntajya ubasha, mwe murabubasha cyangwa nta mu president ry'umushogoro. Oya, umushogoro ni imboga nk'izindi. Cyane ko no mu byaro ziri ya mboga, sino mu byaro gusa n'ahandi. Ni imboga nziza kandi nazo zifite icyo zongera ku mubiri w'umuntu. Biranagaragara ko hari n'icyo zakongera murabibona namwe hanyuma ubuhinzi hano buhagaze bute cyane cyane ku buhinzi bw'ibishyimbo murakoze cyane muri cooperative Kowabika ubuhinzi buhagaze neza muri rusange ariko turacyongera cyane rero ku buhinzi bw'ibishyimbo mu by'ukuri aho buhagaze hari aho tugeze hari naho twifuza kugera mu by'ukuri hari aho twavuye mbere hari mu kajagari ha makoperative atarihuza bwashize mwaje kudukuraho ikiganiro turi muri procedure yo guhuza amakoperative ubu twayihuje noneho yabaye koperative imwe yitwa Kowabika mbere y'umuyobozi rero ku buhinzi bw'ibishyimbo wasangaga abahinzi bahinga mu kajagari bagatera nta nzira zirimo nta kurwanya ibyonnyi nta gukoresha amafumbire bigatuma umusaruro uvamo uba muke cyane bakumva ko ubuhinzi nta musaruro ariko ubu ngubu hari icyizere kubera ko ibintu byose n'abahinzi bamaze kubona ko bishoboka kugira ngo ubuhinzi bukorwe nka business mu by'ukuri rero urumva ubu barahinga bagahinga ku murongo dufatanyije n'abatekinisiye n'abagronome umunsi ku wundi n'inzego amatsinda amazone yose twashyize muri Kowabika kugira ngo afashe ba bahinzi begerezwe serivisi amenye ngo iki gihe nicyo kubagara iki gihe nicyo gutera imiti bwa bukangurambaga kugira ngo bahore bumva bibutswa ariko mu by'ukuri ubu aho bigeze nta n'ubwo rero bakibutswa aho bwo rero bari kwibwiriza kuza gusura imirima kubagara no kurwanya ibyonnyi iki gikorwa tunarimo ari cyo cyo kubagara ubu ngubu mu mugeze he ibagara ariyo mba ngo twa yaraye ibagara ntabwo mwe mwara ari ibagara murakoze cyane mu by'ukuri byakozwe kare nkuko twababwiye ku bufatanye n'abatekinisiye tuba turi kumwe n'umunsi ku wundi buri muhinzi wese agerwaho kandi buri muhinzi wese arashishikarizwa kubagara akanabagarira igihe rero kugeza ubu ngubu ntabwo turarari bagara abahinzi barimo barabagara neza kandi ku gihe ndetse banashyiraho itaka kugira ngo igishyimbo kitabasha kugwa kuko hari igihe kiba cyaragiye hejuru nta taka gifite ariko uko babagara bagenda bashyiraho n'itaka rero ntabwo turarari bagara twebwe ikijyanye no kurwanya ibyonnyi byo muhagaze mute murabikora mute murafasha abahinzi mute murakoze cyane mu by'ukuri ibigendanye no kongera umusaruro byose harimo kwa gutegura imbuto nziza y'indobanure harimo kwa kwegereza iyongera musaruro harimo kwa gutera ku mirongo harimo kwa kurwanya ibyonnyi mu by'ukuri ku kigendanye no kurwanya ibyonnyi ibyo ngibyo birakomeje abahinzi bashishikarizwa gusura imirima nicyo kibanze kera barahingaga bakigendera bakazagaruka bamwe bakaza baje gusarura abandi bakaza baje kureba aho bigeze ariko atari uburyo bwo gusura umurima ariko ubu ngubu buri muhinzi wese mu by'ukuri afite ubushake bwo kuza gusura umurima afite ubushake bwo kumva ko agomba kubahiriza inama ahabwa n'abatekinisiye no kubahiriza amategeko mu by'ukuri agendanye n'imihingire ariko mbere wasangaga niba hari aho cyapfuye ntari buze kuza gusubizamo hakiri kare bikagera igihe cy'ibagara atarasubizamo ibishyimbo cyangwa n'indi myaka ariko kugeza ubu ikigendanye no kurwanya ibyonnyi birimo birakorwa kandi birakorwa neza nko ku bishyimbo nk'ibyonnyi mukunda guhura nabyo ni ibihe ku bishyimbo mu birwanya mute murakoze cyane hari ubusimba usanga bubitobagura ubishyize mu butaka ugasanga bwa busimba burimo urabitobagura ugakuramo amaso iyo ukuyemo amaso kugeza ubwo ntabwo igishyimbo kimera n'akameze kamera nta mbaraga rero ikindi nanone hari ubundi busimba bugenda butobagura amababi ubwo nabwo turaburwanya hari n'ubundi bwitwa ubundi buru buza ku gishyimbo
ugasanga mu byukuri bwicucitse ari byinshi cyane ubwo nabwo abahinzi ntabwo birirwaga babyitaho kuburwanya ariko ubwo bwose tugenda tuburwanya kugira ngo mu byukuri butabangamira umusaruro bizatuma umusaruro wacu bamwiza yego dusoza rero ubutumwa mugira abahinzi no buhe by'umwihariko hari abahinzi bahinze ibishyimbo bijyanye n'igihe tugezemo ndetse n'abahinzi muri rusange ubutumwa mugira no buhe ubutumwa nagenera abahinzi icya mbere nuko bakurikirana ubuhinzi nyine barimo kuko niba abahinzi ikindi ni kwa gusura imirima nyine harimo kumva ko niba warahinze ugomba kwegera umurima ukareba ese hakeneye iki ikindi ni bwa buryo bwo kurwanya ibyonyi no gutera ku murongo no gutera imbuto y'indobanure ubwo bwose ndatekereza byabafasha kongera umusaruro ikindi ni kigendanye no kureba amasoko nubwo byahinzwe ariko se ku isoko bihagaze bite ukabanza ugakora ubushakashatsi ku masoko mbere yuko uhinga cya gihingwa runaka rero kubirebana n'ubuhinzi muri rusange ubutumwa natanga ni uko mu by'ukuri ikigendanye n'ubuhinzi twabigira umwuga tukumva ko niba data na basogokuru barihiriye baturihiriye ndetse bakanubaka amazu bakagura amasambu n'inka bivuye mu buhinzi nabo bumve ko mu by'ukuri birashoboka ko ubuhinzi bwagirwa ishoramari bibaye byiza hano turi i Kigali bibaye byiza twifuza ko ubuhinzi bwacu bwa Kigali bwagendana n'igishushanyo mbonera cy'umujyi wa Kigali mu by'ukuri tujya twumva ngo haje abafatanyabikorwa batandukanye twumva ngo boherejwe mu tundi turere twifuza ko nka Gasabo yacu na yagitekerezwaho kugira ngo mu by'ukuri babafatanyabikorwa baze kudufasha kugira ngo mu by'ukuri tubashe gukorana nabo ikindi ni ikigendanye na irigasiyo iki gishanga habayeho uburyo tubona irigasiyo iyo irigasiyo nibura abahinzi bakazagenda bishyura ku musaruro bejeje twumva mu by'ukuri nabyo byafasha abahinzi kandi bikadufasha cyane ko nka gahunda ko wabiga twebwe dufite ni uko mu by'ukuri buri muhinzi wese uwo ari we wese nk'abahinzi bahuje intego ba Gasabo dufite tageti yo gufasha umuhinzi kugira ngo ave ku musaruro yari ariho umusaruro wiyongere kandi nawe yiteze imbere bityo igihugu cyacu gitere imbere mukunzi wa televiziyo Rwanda by'umwihariko mukunzi wa Tele Intambwe tukomeje kubana mu kiganiro cy'umunsi kiganiro cy'umunsi ni ingirakamaro cyane kuko ari ikiganiro kiri kudufasha kudusobanura neza uburyo bwiza bwo kwita ku gihingwa cyacu by'umwihariko ni igihingwa cy'ibishyimbo waba warahinze mutiki waba warahinze shyushya waba warahinze koruta bivuze ko koruta nkuko natangiye mbivuga ibishyimbo bishobora kubiwe ry'agaciro ku muhinzi ariko se byabiwe ry'agaciro ku muhinzi byagenze bite n'igihe wabyitayeho niba tujye kuganira na engineer agronome Nsabimana Eugene aradusobanura neza uburyo ibishyimbo byitabwaho uburyo bibagarwa akamaro kabyo ni akahe akamaro ko kubagara ese igihe bitakozwe neza hari igihe bishobora guteza igihombo umuhinzi ikiganiro kiracyari Tele Intambwe muhinzi we dukomeze tubane bijyanye n'ibishyimbo mwarateye tugeze igihe cy'ibagara murabona bihagaze gute aho bigeze turabona ko ibintu bihagaze neza kubera ko abahinzi bari gukangurirwa kubagara kandi bakabagarira igihe kuko baba bamaze kwigishwa ko kubagara ari igikorwa cyiza cyongera umusaruro iyo babikoreye igihe rero babize ko umusaruro ari mwinshi kandi umusaruro ubonetse umuhinzi abageze ku ntego ye yego muri iki gihe cyo kwita ku myaka cyane cyane ku bishyimbo harimo kubagara no gukurikirana umunsi ku munsi umunsi turi kuganira ku gikorwa cyo kubagara yego kubagara ibishyimbo nka umutekinisiye cyangwa nka agronome nimo byumva mute bifasha iki gihingwa kubagara ni igikorwa cyiza cyane cyongera umusaruro kandi umuhinzi agomba kuzirikana ko ari igikorwa atagomba kwirengagiza niba yarahiteye neza agatera imbuto y'indobanure agateresha amafumbire yose ategekanywa agaterera igihe no kubagara agomba kubagara igihe ni igikorwa rero cyongera umusaruro kuko gituma ubutaka bworoha amazi y'imvura cyangwa se yo kuhira akabasha gucengera mu butaka agashongesha ya mafumbire igihingwa kikafata neza ariko nanone igikorwa kirwanya gifasha mu kurwanya indwara kuko hari udukoko dufata ku gice cyo hasi ku runigiro rw'igiti cy'igishyimbo bisaba ko habagara mu gihe cyo kubagara nibwo dushyira itaka bigatuma bene uko dukoko nk'isazi y'ibishyimbo itabasha gufata ibiryo bishyimbo kubera ko twabagaye twashyira itaka rero ni igikorwa cyongera umusaruro gituma umuhinzi agera kuri ya ntego yo kongera umusaruro
mu kubagara rero bikorwa bite ko twagiye tubona haru kumenera ubutaka ubwegereza ku bishyimbo hari iyo twabonye bita guca amarebe biriya byose bikorwa bite bifasha byo watubwiye bifasha igihingwa no gukura neza birima uko bikorwa bite ku buryo bwiza murakoze ubundi ibishyimbo ni byiza kwibagara nibura bifite amababi atatu iyo bifite amababi atatu ni igihe cyiza cyo kwibagara kubera ko biba bitarageza imizi kure naho iyo utinze imizi igera kure rimwe na rimwe ugasanga uko umuhinzi abagara yasuka igaca imizi akaba ari n'izindi ndwara zakurira aho ngaho yuko imizi yakomeretse ariko ni byiza ko umuhinzi azirikana kubagara igishyimbo kigifite nibura amababi atatu icyo gihe imibizi ibikiri hafi ndetse kandi akaba yizeye neza ko isuka ibasha gucamo neza kuko byamaze guterana no kuzitana urumva ko isuka y'umuhinzi ntinyuramo ndetse n'inyuzemo hari ibyangirika rero ni byiza ko umuhinzi abagara igishyimbo ku gihe cyangwa se ibishyimbo ku gihe nk'uko ari byo bihingwa turi kuganiraho ni ngombwa ko bikorwa kare bigakorwa ku gihe ikindi bigomba gukorwa ubutaka butose kuko umuhinzi azaga akaza mu gihe cy'izuba akajya mu bishyimbo by'akabibagara budatose ruva niba ari igihe cy'izuba agomba kuhira neza akabona ko ubutaka bwe butose akabona kubagara cyangwa se mu gihe hari amahirwe y'imvura yabona ko ubutaka butose akabagara kugira ngo ya mizi ikomeze kure neza idahungabanye kubera ko ari mu gihe cy'izuba uravuze ati kubagara neza mu gihe ubutaka butose kugira ngo koko cya gishyimbo kibashe gukura neza ariko tumenyere ko nko ku bigori hari uburyo bwo kubagara ushobora gukoresha ifumbire yaba ire cyangwa yeni peka kugira ngo icya gihingwa gikomeze kumera neza ku bishyimbo mu gihe kibaga ntabwo dukenera ifumbire tutayikenera kubera iki cyangwa niba tuyikenera kubera iki ubundi ibishyimbo biri mu bihingwa bitakaba bibagazwa ifumbire yaba ari dapu npk cyangwa ire byakaba bitakenera iyo fumbire nko mu gihe ubutaka ari bwiza bufite umwimerere mwiza wahozeho nkuko tuzi ko ubutaka ahenshi bwagiye budiduka ariko bwarigeze kuba bwiza ariko ubundi ibishyimbo biteranywe ifumbire mborera na dapu iyo ari ubutaka bwiza ugasura ibishyimbo bigakunda bisa neza nta yindi fumbire ukeneye ariko ahenshi ubutaka bwagiye budiduka bitewe n'uko tugira rotasiyo zihoraho ugasanga intungagihingwa nyinshi zashizemo ndetse na ya mborera dushyiramo ugasanga igishyimbo gikoretse yuko itagihagije ntabwo rero umuhinzi yareka umusaruro ngo ugabanyuke abireba kuko tugenda tubahugura tubereka ibimenyetso by'igihingwa kigaragaza intungagihingwa nkeya cyangwa se amafumbire make rero ku bishyimbo ntabwo tujya inama abahinzi kubibagaza ire nk'uko bigenda ku bigori kuko ibigori kubibagaza ire bituma bigira amababi ashishe atoshye amababi ashishe atoshye ku bigori niyo umusaruro ariko ku bishyimbo iyo amababi ashishe cyane ushobora gusarura umushogoro kandi mu by'ukuri ntabwo ariwo tugendereye ni byiza ko rero twiyakiribura za ntungagihingwa hakabonekamo nibura umunyu wa potasiyumu kuko ari wo wongera ururabo n'ibitumbwe rero iyo twibanze ku mafumbire arimo azote cyane tubura rwa rurabo rushobora no kuza rudakomeye rukaba rwagwa ariko iyo harimo potasiyumu nibura tugira ururabo rwiza rukomeye bityo n'ibitumbwe byinshi rero igihe umuhinzi abona ko ibishyimbo bye hari ikiri kubura hari amabara ukabona gifite ibara ry'umuhondo amazi ahari ariko ukabona kikunze kuba kugira ibara ry'umuhondo cyangwa se hari igihe ubona kidafite icyizere cyo kuzazana ururabo rwinshi kubera ko kidatoshye kidashishe rero tugira abahinzi ko bakoresha npk kuko tuba dushakamo azote nkeya potasiyumu nkeya na fosifore nkeya ariko iriya potasiyumu niyo iba igenderewe cyane cyane ku bihingwa byose bigira ururabo n'ibitumbwe iriya potasiyumu iba ikenewe tuganira n'abahinzi ndetse na perezida hari igihingwa gishobora kurwara aya mababi agatabagurika cyangwa ukabona igishyimbo kuri icyo gihe ntabwo kimeze nk'uko cyagakwiye kuba kimeze ngo za ntungagihingwa zidahagije umuhinzi akora iki cyangwa kugira ngo arwaye na bwa bwonyi bwa busimba bwajeho umuhinzi akora iki kurwanya indwara n'ibyo ni itegeko mu bihingwa byose kuko nta gihingwa wabona kitagira icyonyi kigikunda cyangwa se kigishaka ibishyimbo rero bigira ibyonyi byabyo bitewe n'akarere kimwe n'ibindi bihingwa usanga ari igihingwa buri gihingwa kiba gifite ibyonyi byacyo ari yo mpamvu umuhinzi agomba kureba umurima uko awusura agenda areba ibyonyi bigenda bimwataka aka karere kacu rero hano dukorera ubuhinzi abahinzi igihingwa tugenda indwara cyangwa se ibyonyi tugenda tubona bikunze kubataka ni ibyonyi by'uduhunduguru ariko nta nubwo kinakomeye cyane icyo ngicyo iyo umuhinzi ateye imiti
tubakashishikariza gutera imiti kugira ngo bakirwanye ariko batera imiti giye bigaragara ko byageze ku rwego rushaka kubatera igihombo gikomeye akenshi tujya nk'ubuhundo gutu yatubabwira gutera imiti itagira ingaruka ku bidukikije nk'urusenda rwa piripiri iyo ruvanze mu isabune rubasha gukuraho karaga ko kubitagoranye ariko iyo byafashe ubuso bunini umuhinzi ashobora gukoresha imiti nka supermitrine nta kibazo nayo ibasha kurwanya icyo gihe rero ibyonyi byarwanyijwe habahize ko umusaruro uzaboneka ariko si n'ibyonyi gusa hari n'indwara z'ibishyimbo zitandukanye ariko nabwo imiti irahari iyo dushishikariza abahinzi mu gihe uburwayi bwatangiye kugaragara ku mababi mbibutsa ko uburwayi ni igihe ikibabi cy'igishyimbo kiba cyagaragaje ibimenyetso nko guhinduka kw'amabara cyangwa se ibimenyetso by'ibiziga ndetse n'imiteja nayo cyangwa se ibitungo byabyo bishobora kuboneka izo ndwara haterwa imiti rero irimo nka mancozebu cyangwa se na copa nabyo birafasha na binomere ni imiti tugira abahinzi tukababa hafi tukabereka ipima ikoreshwa kugira ngo ibyo byonyi n'indwara bikumirwe dusoza rero inama mugira abahinzi cyane abahinzi b'ibishyimbo bijyanye n'iki gihe tugezemo ni igihe kibagara ndetse no gukomeza kwita ku gihingwa cyacu inama mubagira ni iyi mu gihe kibagara ikintu tugira abahinzi inama nuko bagomba kwitabira kureba uko kuba hafi imirima yabo bakaniba imirima yabo ifite amazi ayihagije byaba ari ngombwa mu gihe imvura ibuze abahinzi bashishikazwa kuhira kugira ngo nyuma yo kubagara ibishyimbo bitaza kugira ikibazo kubera ko byahungabanyijwe n'isuka ibagara hanyuma iyo bamaze kubona ko amazi ahagije yaba adahagije bakayashyira mu buryo bwo kuhira ni ngombwa no gucunga indwara n'ibyonyi bigaterwa imiti kugira ngo ejo umusaruro utazagabanyuka kubera ko indwara n'ibyonyi byo dusimba cyangwa udukoko bitaba nabyo byarageze mu kugabanya k'umusaruro ndumva ari byo by'ingenzi abahinzi bagomba kwibandaho kubagarira ku gihe no kurwanya indwara n'ibyonyi nyuma yo kubagara ndetse no kuhira neza kugira ngo igihingwa kitazagira ibura ry'amazi kikaba cyakuma cyangwa se kigatanga umusaruro utari mwiza Nshuti mukunzi wa televiziyo Rwanda by'umwihariko mukunzi w'ikiganiro te ntambwe mwiza twabanye kuva ku munota wa mbere kugera aha ngaha dusoreje ndiza nashidikanya ko amasomo y'uyu munsi yarengira akamaro kuri uyu munsi twaganiriye ku buryo bwiza bwo kubagara ibishyimbo tukabyitaho tukabikurikirana umunsi ku munsi baravuga ngo umurima tubaza icyo twawuhaye icyo twawuhaye ni ukuwitaho ni uguha amafumbire ni ukurikurikirana umunsi ku munsi ndetse na cya gihingwa tukagihereza intungagihingwa gikeneye kugira ngo tuzabone umusaruro ikiganiro cy'umunsi nicyo twaganiriyeho twabifashijwemo n'abanyamuryango ba koperative ndetse na perezida wa koperative Nikowabiga dukomeza gukangurira abahinzi gukomeza gukurikirana ibihingwa byabo by'umwihariko cyane cyane ibishyimbo bagakurikirana umunsi ku munsi bakabagara bagakoresha ibishoboka byose kugira ngo tuzabone umusaruro ushimishije ikiganiro cy'umunsi nicyo twagarutseho tera intambwe nakagaruka naho ubutaha umunsi nkuye amasaha nk'aya ariko nk'uko njya mbikubwira amasaha nk'aya bizagusaba kuza kare kugira ngo utazacikwa n'ikiganiro cy'ubutaha reka tugushimire naho ubutaha komeza kunogerwa na gahunda zawe by'umwihariko na gahunda za televiziyo yawe televiziyo Rwanda bye bye